navutse afite ubumuga mvukana umubabaro menya ubwenge nisanze afite ubumuga nyine ubumuga afite mbufite mu ngingo zose amaboko amaguru n'umugongo gute suko nyine ingingo zanjye amagufwa yanjye ntabwo akomeye ari gihe kigera nkababara nkababara ahantu hose ari gufwa nkumva ndi kubabara ubwo se igufwa ryana gute nago wabyumva wenda nanubwo nabibwira n'undi muntu ngo abyumve ariko nge ndabyumva ko mbabara wenda naba nka nijoro nkumva mfite umuriro mwinshi ababyeyi babonye ko ntacyo bafite babonye gihindutse ku buzima bwanjye arambwira bati nta kindi ukwiriye kumara usibye kujya wigwa mu rugo kuva ku ya mbere y'umwaka kugeza ku ya nyuma ukaba mu nzu ukaba mu gikoni mu gikara aho abantu batakubona ubundi ntabwo nasekaga nabonaga abantu bose ari babi nkavuge ni se niba mburiye urukundo kuri mama na papa ubundi nzarubonera hehe ikindi nkabona ahantu banshyize nta muntu uzamenya ariko ubwo buzima bwambereye igikomere cyababaje umutima wanjye mbonye ababyeyi bakangiriye urukundo ntago bamfitiye byambereye igikomere noneho igihe kiragera barambwira bati ntiwemerewe kurenga aho ntiwemerewe kuva mu rugo mbaho gutyo nambaye ubusa papa yangaruye mu rugo nkubita yanshakiye umuvumo mwiza ankura ku irembo nkubita nkurura hasi yarakubise mpita ngwa akurura nk'umutumba anjyana mu rugo iyi mvura iguye imfatiye ahantu ntarahita nugama ndahagarara ikanyagira yahita nkagenda ntabwo nshobora kuvuga ngo ndayihonga hari ukuntu rero banjyanaga mu kubagara imyaka nabagara kubera nunama cyane umugongo ugacika n'amaguru nkahita nikurura mu myaka ukagira ngo nyine nk'ibisimba byagwaniye kuki bakwimaga ibiryo ntabwo bashakaga ko ndya nyine baravuga ngo ibiryo byacu va niba nari intetse barambwiraga ngo haguruka ugende ntabwo dushaka kujya ibiryo byacu nta bunyindi komanteri n'ibisobanuro kuko nabonaga byazamo n'izindi nkoni ubundi yabaga kubise mama yamubura agafata nkanjye kingwa nawe undi mukuru nakubwiye akagukubita ku gikuta akagutura umujinya wa mama kinga akakurenza urugo nk'uko hafata ibuye ukarijugunya ntuburagwana nawe umwuka wera kumara agahinda gute nyine narasenze mbwira Yesu ngo amumufasha numvaga namumufasha ariwe mwuka wera azamfasha mu buzima naba naravukiyemo akamfasha kubana n'abo babyeyi bameze gutyo numvaga umwuka wera ariwe uzabinshoboza aje nahise mbona ababyeyi banjye ari beza igupe bahise bahinduka se ntabwo bahindutse ahubwo mwuka wera uwo yaraguhinduye yarampinduye amaramo wa muntu w'agahinda umubabaro wo kumva ko ababyeyi banjye ari babi mwuka wera yamunkuyemo kandi koko ni babi ariko umwuka wera aguha ubundi buzima butabona bya bibi bankorera none se urwara no mu nda njyewe nyine kumara igihe wenda hari ntabona ibiryo hari umubiri wageze aho urivumbura sinzi uko nabivuga niyo mbonye ibiryo byinshi mpita maga narabirya ni ukuvuga ngo mu gitondo ntabwo wanywa icyayi ngo saa sita urye nimugoroba nabwo uze kurya kandi baguhe n'icyayi urenzeho narwara cyiza kiradutegereje mu ijuru kizicarwamo n'abatowe na Yesu ndagusuhuje mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu
wowe wahisemo kukira Beora washyingiwe kandi by'umwihariko abantu tubana mu biganiro byacu bya buri munsi hari abantu nyine duhorana amahoro y'Imana nabi kuri wowe niringira ntashidikanya ko tumaze kugenda dusubiza amaso inyuma hari ibyo tumaze kubona umuntu atekereza ku nzira aciyemo akabona naho ageze uyu munsi akabona ko akwiriye kugira icyerekezo cy'ubuzima hindura bitewe n'amabwiriza agenga iyi nzira ndetse n'ibyo waciyemo hari iyi nzira ishamikiyeho utuntu tuyira twinshi twinshi kandi twenda gusa nayo ndetse turimo n'abahanga benshi bagenda bakugira inama y'inzira ya wanyura kugira ngo ugere ku byo ushaka kandi utavunitse ntabwo ari igitangaza kuko babwenge bw'isi baruzuye muri iyi nzira bakubwira ukuntu umutwaro kugoye wa wikiza wikirishije amategeko cyangwa ibindi n'indi mihango myinshi ariko ndashaka kwibutsa ko inzira ijya mu ijuru ni imwe ahakurirwaho imitwaro ni hamwe ni ku musaraba nta muntu n'umwe wagukuraho umutwaro wari wose nitusobyeze upamfile tugize umugisha wo kubana na mushiki wacu nagira ngo munyemerere tumuhe umwanya dusuhuze hanyuma tutangire ikiganiro tuziranye ni karibu murakoze nitwa Nyirabunane Foibe ntuye mu murenge wa Byumba akarere ni aka Gicumbi burya Byumba igira n'umurenge two Byumba ubwo ni harahahoze nyine ari za Byumba n'ubundi ubwije ubundi kubunane wagize anniversaire murakoze yego joyeuse anniversaire so ubwo nta nagakeke yasigaje ngo se tukikarya kubera ko nyine numva iminsi iracyari mikeya ishize ubunane bubaye nacyo tuzagashaka kubunane bundi kubundi ayowe tugeze mizi 12 mwihangane yego ndagusuje rero kandi n'abamuhoro y'Imana abana nawe murakoze yego twagutumiye kugira ngo tuganire ku by'uru rugendo tuganire n'abagenzi bandi tujyanye mu ijuru abantu bashobora kwibaza hari ikibazo abantu bajya bambaza urugendo rujya mu ijuru ko aho nari ntuye ejo ariho ngituye n'uyu munsi njya mu ijuru gute ariko urugendo rujya mu ijuru rubarwa mu gihe ntago rubarwa ku hantu yego ni ukuvuga ngo njya mu ijuru ngituye hano Kicukiro yego ahubwo igihe buri segonda ryose haba hari intambwe nkiye kuba nteye njya mu ijuru kimwe n'uko uhita yite ujya mu ijuru ubiteye igisubira inyuma ugiye kuzima ngo hayikaze rero nagira ngo nyemere tonze dusenge hanyuma tuze tuganire ku buzima tuze kuganire nawe ku rugendo rwawe muri aka gakiza muri uru rugendo rujya mu ijuru nkuko tumaze kubona ku rugendo rujya mu ijuru barwa mu bihe ntabwo barirwa amahantu ahubwo rubarwa mu bihe noneho nzi utubwire uko wahuye na Yesu mwahuye ryari mumaze guhura se hinduki ku buzima bwawe kuri uru rugendo tugenda mu gihe rurimo naho imisozi nubwo ari mu bihe nubwo ari mu masegonda hari igihe uhura n'iminota 10 gusa ukumva ikubere nk'imyaka igihumbi niko bimeze hari n'igihe uhura n'ikintu ukajya ubwira Imana ati man nsanze ndi kurota ibi bintu nsanze ari inzozi nazatanga igitambo cy'ishimwe niko bimeze ugasanga ni ubuzima nta nubwo ari inzozi ukanga gukanguka Mana mu izina rya Yesu ndagushimiye. Urero akiranuka ibihe byose ntabwo uhinduka uko ari cyane kuzirika kuzahora iteka ryose. Uri Imana izi byose atari uko kutwaguhaye amakuru. Ndetse ntunabwirwa n'iby'abantu kubera ko urondora imitima yose. Ndagushimiye kuko tugire neza ukaturinda ukarinda yaba twibwe turi gukora ikiganiro ndetse ukarinda na Foibe. Warakoze kurinda n'udukurikiye muri kano kanya hanyuma kuko twicaye tuganira ndakwinginze nyemerera wicarane natwe ntabwo nzi wenda niba twicaye muri jaride cyangwa twicaye ku musenyi cyangwa twicaye ku rutare bitewe n'ubuzima ariko twicaye hose ngwino uganira natwe ngwino wumve ibitwuzuye ngwino uvugire mu kanwa kacu kugira ngo abagukeneye bose bakubone kandi werekeza amajwi n'amashusho yacu kugira ngo Imana igaragarane natwe urakoze bisabye Imana mu izina rya Yesu amen Amen. Ni karibu rero. Wakijijwe ryari imbere y'ukizwa rumeze gute umaze gukizwa byagenze gute hanyuma no uhe musozi. Nta nini no uhe musozi wakugoye cyangwa se niba turi bare ni kihe gihe kubera ko twamaze kubona ko inzira ijya mu ijuru ibarwa mu masegonda mu minota mu masaha mu minsi mu byumweru mu mye gutyo. Barakoze. Nyine njyewe ndashimira Yesu kamanze mushimire. Ni karibu. Ko yamuje namwe. Jimmy Yesu ko yamuje namwe kandi igihe cyari kigeze n'isaha yari igeze yego ahabwe icyubahiro amen ndasuhuza n'abadukurikiye
n'abatubona bose Imana ibahe umugisha aho baherereye hose Imana ibahe imigisha myinshi amen reka mvuge ku rugendo rwanjye ntarakizwa nuko nahuye na Yesu akamagakiza n'impinduka Yesu yahinduye kuri jyewe ntarakizwa navutse mfite ubumuga mvukana umubabaro menye ubwenge nisanze mfite ubumuga nyine ubumuga mfite mbufite mu ngingo zose amaboko amaguru n'umugongo gute suko nyine ingingo zanjye amagufwa yanjye ntabwo akomeye aroroshye yose ubwo akunda umuntu amukubita nk'umuhini wewe atuvunika ushobora no kunkubita uri gusekura uri gukina nka bigwara nk'icyumweru wewe wumvaga byoroshye yowe ubu ni uhanga uguye kaba kabaye kenshi mfite ibikomere ku maguru iyo nguye rero ngo apfukamye simenya ngo nguye gute ufite imbago se imbago nta kintu zimfasha kuzamuka ahantu ariko ndagwa ntago zandamira katatangirize kumbwira ukuntu ugwa kandi ufite n'imbago ubwo reka nangire ikiganiro uragenda ubyumva kandi aho utarumva umbazi nta kibazo rero mvutse meze gutyo mfite ubumuga menye ubwenge n'ababyeyi banjye bari bakiriho bose usibye ko nsigaranye umukecuru umwe papa yara mpanga ni mama ni mama wanjye yego papa yawe yitabye Imana yarapfuye yego ariko bakimbyara babona ntashoboye kugenda kuko sinagiye nk'abandi bana natinze kugenda n'igihe ngiye nshatse kugenda nkajya ngendera ku gikuta n'inginga mama itabona ko mfite ubumuga nyine yahise agerageza kumvuza nko mu myaka 6-7 bancisha mu byuma birangira rero babuze icyo bankorera nta gufwa rigoramye ku magufwa yanjye ku buryo barigorora ikindi nta handi hantu hari abo babaga bakabambika igisima bakagerageza bakagorora igufwa babonye njyewe ntacyo bankoraho nuhanga amagufwa baragororotse yose ariko nyine afite ibibazo by'uko yoroshye yuko adakomeye noneho barabanjyana igatagara baramvuza barababwira ngo ntacyo bafite cyo kunkorera baranyura ngigahini naho ngiyeyo bancisha mu cyuma bareba mu magufwa babona ntacyo bafite cyo kunkorera bampeza imbago ubwiza baziguhe gahini ryari isuku ntabwo umwaka nkwibuka ariko zirakura imbago barazipinguza kuko nazihawe mfite nk'imyaka 16 uko ubaye muremure ufungura amaburo uko mbaye muremure mfungura amaburo kinga se nabona nabaye mugufi nka zigira ngo fi yego pe izi mbago zirapinguzwa nyine ujye ubona wabaye na mugufi birashoboka nuko barazima babona nta kindi kintu cyo kunkorera aravuga ngo ntahe nanjye neke mbonye aho hantu hose nzengunutse tavuga intu bwo bananiwe nkaca mu cyuma bakabona nta kintu bankorera kanahe mbe mu rugo warababaraga se ari igihe kigera nk'ababara nkababara ahantu hose hari gufwa nkumva ndi kubabara ubwo se igufwa ryana gute ntago wabyumva wenda na nubwo nabibwira n'undi muntu ngo abyumve ariko njye ndabyumva ko mbabara wenda naba nka nijoro nkumva mfite umuriro mwinshi ariko bibaho gake na gake ntago bikunze kubaho buri munsi impamvu nkubajije ni uko ntekereje ko umuntu akozwe n'amagufwa hanyuma rero amagufwa akuriye ubwo ntuhangara kurya pe hose nkumva n'umutwe uri kundya waremeye dukomeze baguhaye imbago rero nakira ubuzima ariko ngeze mu rugo nyine mpitamura n'ikibazo cy'uko ababyeyi babonye ko ntacyo bafite babonye gihindutse ku buzima bwanjye barambwira bati nta kindi ukwiriye kumara
usibye kujya wigwa mu rugo kuva ku ya mbere y'umwaka kugeza ku ya nyuma ukaba mu nzu ukaba mu gikoni mu gikara abantu batakubona ayiwe ba muri ubwo buzima bitewe warabyemese yewe narabyemeye none se nari mbikorewe n'ababyeyi banje undi umubyeyi niwe ufata umwana akamuserukana akamujyana no mu bantu bakabona akabona uko abamwitayeho yewe rero baravuze batukwiriye gusigara ku rugo nta n'undi muri muzamara nta n'ikindi kintu uzakora bambeshaho mu gikari nta no kuza hanze ku muhanda ntabwo nahajyaga kuko muri icyo gihe nyine nta nubwo nari nagakijijwe nahise nakira ubuzima ko ari ubwo kuba mu nzu aho mu gikari aho abantu batambona ukora iki nigwaga nicaye ndi nzu urugo kugira ngo abajura batabiba wowe uhita uhinduka umuzamu w'iwanyaho nahindutse umuzamu wo muri ariko n'umuzamu agera ku irembo papi n'umuzamu agera ku irembo njye sinari nemerewe no kugera ku irembo uburyo ubivuga useka uraseka kubera agahinda kenshi byaguteye ariko none uyu munsi ukavuga useka simbizi nibyo nsoma ku munwa wawe aribyo nyine ariko kuri kwa mutima niba ngo ibintu byakuteye agahinda utabasha no kubona uko kavuga ndakubwira n'impamvu seka nuko nabikuye kuri Yesu bundi ntabwo nasekaga nabonaga abantu bose ari babi nabonaga abantu bose ari babi nkavuge ni se niba mburiye urukundo kuri mama na papa bundi nzarubonera hehe ikindi nkabona ahantu banshyize nta muntu uzamenya nari mfite ikanzu imwe no kuba mu gikoni yarapfumaguritse ukuntu nanjye ubwanjye narirebaga nkumva nditinye nkumva sindi uwo kugera mu bantu none se uhagaze n'amaguru yawe ntabwo byakundaga nyine kubera kuba ahantu bamejeje mu rugo navunikaga cyane navunikaga cyane nahaguruka nkitura nkagwa nkavunika nyine biba nk'ubuzima bwanjye ntabwo bwiraga ntavunitse kubera koroha kw'amagufwa no kuba ahantu hamwe nta handi hantu njye ba muri ubwo buzima ariko ubwo buzima bwambereye igikomere cyababaje umutima wanjye mbonye ababyeyi bakangiriye urukundo ntago bamfitiye byambereye igikomere noneho igihe kiragera barambwira bati ntiwemerewe kurenga aho ntiwemerewe kuva mu rugo mbaho gutyo nambaye ubusa no gukomereka iteka ryose nabaga naguye navunitse ubundi nkaba nakomeretse igihe kinini cyari icy'umubabaro urumvaga nta buzima mfite nta n'icyerekezo mfite nahoranaga umubabaro n'amarira nkumva ntazi uko nzabaho babona urira bakagukubitira ko uragoye hari umuntu hari umwana waje kunsura aramerekeza ndenga ku irembo papa yangaruye mu rugo nkubita yanshakiye umuvumo mwiza ankura ku irembo nkubita nkurura hasi yarakubise mpita ngwa akurura nk'umutumba anjyana mu rugo gusa ngo ntago nzazihagirwa ariko Yesu arombora yagukubitiraga iki kubera ko mvuye mu rugo ahantu yasize atari hasanze ese ubwo bivuze mu rugo mwari mufite nk'urugo rungana n'ikigo cy'amashuri cyangwa ni rwa rugo rw'abanyarwanda rusanzwe rwa rugo rutoya rwa giturage ntabwo ari urugo rurenze kuva mu rugo ugera ku muhanda ni nk'iminota itatu kuri njye ariko we wakoresha n'amasogonda mwese yavuga ko wenda kuba ugiye ku muhanda bibase bijya nyine wabateraga ipfunwe ntabwo nzi impamvu nanjye byaranyobeye impamvu bampezaga mu rugo kuko nanjye icyo gihe cyaneye umubabaro kuko ntabwo nari niriwe mu gasozi byari gutuma nkubita gutya ihangane ntakundi muri uru rugendo nyine ni inzira y'umusaraba yego umuntu wese akwiriye kunyuramo
ariko Yesu agenda yidufashamo ba muri ubwo buzima ubwiye bagusigaga wenyine imvura ikagwa byagendaga gute iyi imvura yagwaga yaranyagiraga ni nkuko nk'ubu ndi kugenda ni imvura yanyagirira ahantu hatarurugo nge na iyo iyi imvura iguye imfatiye ahantu ntarahita nugama ndahagarara ikanyagira yahita nkagenda nago mucobora kuvuga ngo ndayihonga kugenda bita noneho binanira burundu none se hari ahantu nagusanze mu motari agusize ego ntabwo wari buhave ngo ugere hano burya nago nari buhagere none se umbaguze kumara iki nyine zinje buza kuzamuka nk'akantu gatoya ariko ntabwo zatuma ngenda urugendo runini iyo ngiye urugendo runini mita kubera amagufwa y'umugongo adakomeye mita amabara mu mugongo munege hakabura imbaraga nkahita ngo amaboko aratitira no kuzitwara bikananira kuva hano hirya uzi ko mu motari yagusize mu by'ukuri ni nk'ibi ni nk'amazu ni nk'atatu cyangwa na hari kuvana kugera ahandi ubwo ziko na aho yansize na hageze ndicara ndambikaho gatoya ndahagarara kuhagarara numva bigiye kunanira iyo mpamvu wasanze nicaye buriya kongera kugaruka n'amaguru sinari bubishobore nari ndarangije kuruha noneho ako byoroshye bya bintu unese kumuna kurebye inyuma abona buri muzima nta kibazo afite nyine uko bibona nuko mbivuga birahabanye ariko nk'ubu dushobora kuba turi kugendana duhagaze turi kuganira wumva nta kibazo ukabona ndaguye ntago wamenye igihe nagwiriye ku buryo wanyegura no kunyegura bisaba ngo mpagurutse nk'uko uhagurutse umwana udashoboye kwiterura ubwo nyine ntabwo nashobora kwikura hasi guhaguruka birangora ntese ugahora ntibavuga ko ari abadayimoni ibintu byinshi bimeze gutyo najya uko mbibona nuko nanabibonaga mbona zari imbaraga z'imyuka mibi cyane ko papa na mama baraguzaga mu miryango yacu baraterekeraga mbona byaba bifitanye isano n'imyuka mibi cyane rwose gutese isano bibonana harya ubwo ubimaranye imyaka ingahe mbimaranye imyaka 36 niyo ufite cyangwa niyo ubimenye ubwo so yamavuko urayifite yego ese uri kubona ntayo mfite oya nabona kukiri mutoya imana irahisha kuki yego nuko ngo imvura ahi gusanze irakunyanya iranyagira isubwo sigaraga kuri ugo wenda bagiye guhinga bagusigiraga nibiryo wapi narabwirwaga batanga saa 10 cyangwa saa 12 bakangaburira cyangwa nkarya nijoro ufite abandi bana muvukana mvukana n'abandi bana batanu bakuru bato nyuma yanjye hari umwe bere yanjye hari nk'abangabe batatu bazima ifura yacu nayo ifite ubumuga nk'ubwawe oya yo nta nubwo iva mu gitanda gutese yego ntabwo kuva mu bwana se cyangwa byamubaye hakuze nawe ni kuva mu bwana ni kuva mu bwana ariko yamanje kugendaho agerageza kugenda hari mukuru tubona agenda agendesha inkoni kubera ko imbago ntago zari zakabonetse ariko bigeze nyuma ararwara arababara kwa kundi mu magufwa noneho we bigendanira ko no kongera gushobora guhaguruka biranga uwo musize mu rugo aba mu rugo ariko nago aba mu rugo ahomba ahubwo hari ahandi aba yararwaye gutyo nyine bahita bamwubakira ahandi hantu hafi yo kwa muganga kugira ngo yegere ibitaro yegere ibitaro ntagira ikibazo abone uko ajya kwa muganga ubwo ni urwego rwo guhunga amafaranga yo mu bitaro ibitaro arwariye nakuva iwacu ugera ku bitaro biragoye agahinda si uguhorurira turi abana batandatu twese turakijijwe
iwanyu mu muryango yego ngaho nsobanura ukuntu ibyo bintu bihuza rero n'imyuka mibi gituma mbihuza n'imyuka mibi mbona uko narindi naramenya Yesu bitandukanye n'uko ndi naramumenye icyo gihe nagwaga nk'ijure eshatu ku munsi ariko ubu ngubu nshobora no kumara ukwezi kinga sabiri ntaguye nk'iki ni bibintu birimo na Satani ntacyanditse ku buzima ntabwo kitura hazi n'ese ubundi ubwo ugwa gute uyigiye kugura byumva nago mbyumva mbyumva nahita nkufata turi kugenda ariko nawe ntumenya ngo naguye nange simenye uko byabaye kuko sinzengerera singo ari gicuri ngongwe ntamenya ko naguye kindi sinzengerera ngo byibura mbe nabwira umuntu kingo afate ku kintu negereye kugira ngo nago simenye uko bigenze nimbago zifite nimbago nzifite nyine zigo hariye nange nkagukwaho ngomba kuko gusa Yesu yarakoze ariko rero iyi si yuzuyemo amayobera menshi cyane nta kimenyetso cyo kugona kimugira ntacyo umunsi waguyeho kubabaza cyane waguye he byagenze musi naguye cyane ukambabaza naguye ngwa mu mabuye ngwa noneho nta muntu ushoboye kunyegura nta n'umuntu ndi hafi byibura ngo mubwire ngo uze kumagurutse noneho naraguye ngusha amavi ngusha umunwa byose byose mara umwanya noneho ngubita umutwe kwibuye ndababara mara umwanya mbabaye ariko nyuma nyine nza kweguka kuko naraguye numva sinze ukuntu bimeze sinzi naho ndi ariko Yesu arangarura ndi muzima waje guhura na Yesu gute ukuntu nahuye na Yesu ariko namanje kuba mu buzima bubi nyine no mu rugo banoteza bakambwira ngo jya kubagara amasaka bakambagaza ibishyimbo ari ukuntu rero banjyanaga mu kubagara imyaka nabagara kubera nunama cyane umugongo ugacika n'amaguru nkahita nikurura mu myaka ukagira ngo nyine n'ibisimba byagwaniye kubera nari mbishoboye nejo bundi mukecuru wanjye ntabwo arakizwa ejo bundi umukecuru wanjye yarambwiye ngo karoti zirabaraye nahinze munsi y'urugo ngo jya kuzibagara narazibagaye nyine narabyakiye njya kuzibagara mara nk'icyumweru mbabara umugongo wazibagaye gute se ubwo karoti ko tuba twegeranye nyine bumwe nazicaragamo no kuvuga ngo nyine inyinshi urazica kubera kuzicarira inyinshi ndazica nzicara kuko sinakuna mu mwanya ngo bikunde mana we ariko ndatekereza ko inzira y'umusaraba ntabwo irarangira kuko urugendo aho turusoreza ntabwo turahagera ahubwo byose bifataniriza hamwe kugira ngo twihanganire bitugerageza tugere ku cyo Kristo yaduhamagariye yego ndaje guhora na Yesu gute mu rugo ntago bemeraga ko dusenga ntibashakaga ko tuba barokore twagiyemo twese ko turi batandatu mu ntambara mu ishyamba ribiginzitane ababyeyi batemera ko dusenga nibyo se ubwo bashaka ko mujye mu bapfumu gusa cyangwa nta nubwo bo babajyanaga batubwiraga tujye mu yandi madini ariko twe kujya mu bapene ngo nago dushaka abapene ntidushaka kumva musengera mu bapene handi twumvaga twe umuhamagaro wacu RDPR andi madini bakabemerera andi madini ngo tuyajyemo ariko tutajya mu bapene kubera iki ntabwo nari nzi impamvu ibibatera kuko n'ubu mukecuru nsigaranye ntabwo abyumva ntabwo yumva impamvu uri umupene ntabwo yumva impamvu usenga none se ubwo ibyo ntabwo ari ibintu iwanyu baciririye mu rugo ahubwo bibica gutyo
ntabwo mbizi kuko navutse nkabyisangamo ariko buriya bo baba bazi impamvu zabyo kinga se batazizi nuko bimeze hanyuma mufata umwanzuro mwese mwafashe umwanzuro rimwe se muragenda cyangwa hagendaga umwumwe amanje uwo nguwo w'imfura niwe wamanje gukizwa natwe dukurikiraho ngo twakirijwe umwaka umwe ahubwo kumuhamagara w'umuntu wazaga ko yahagurukaga akajya kwiga kiga mu ntambara bamwe bararaga mu gasozi abandi bakabatizwa baba mu gasozi byari urugamba rukomeye nanjye rero ya Kristo wamamagaye barambwiye bati ntago twemerera kujya mu bapene jya mu yandi madini papa rero ndamubwira ngo icyo mfa nuko nsenga ntwara aho ushaka hose unjyane njye gusengeramo abona kunjyana mu yandi madini gari kure y'iwacu bizamusaba kujya mpeka kanjyana kanangarura kuko ntabwo nari nakashoboye kugenda na gake aravuga ati jya mu barokore ariko anyemerera atari uko abishaka ahubwo ari Imana ibishaka kugira ngo indohore umutima ngo rushye n'umutima koko numvaga ndushye numvaga ndemerewe numvaga nta zindi imbaraga zizanshoboza kubana nabo sibye imbaraga z'Imana ndagenda ntangira urugendo umva yo bwa mbere yaransinyishije ngo ntuzasubire mu barokore urasinyese nago nabikoze ko numvaga ntaza iyo sinya ntazabishobora kudakora ibyayo ntago nari kubishobora ngo nubahirize ibyo nasinyiye niyo mpamvu byatumye mbyihorera ndamubwira ni basi nkubita wenda unyice ariko ubundi ndikumva namaramaje nzasubirayo bitari rimwe bitari kabiri ungenze uko ushaka ndagenda ndiga ahantu twabatirizwaga hari kure ndiga igice gihe kiragera njya kubatizwa ngiye kubatizwa nyine nabwo banjyanye bansunitse ku igare kuko sinari nshoboye kugenda umupasiteri wambatije sinzi uko yiyaranjije kuko nta mbaraga nari mfite zo kwifata nk'uko abandi bifata nabwo nakwifata uko abandi bifata ngo manuke gake nahita ngo ariko nacyo niyo wagwagwa mu mazi ntacyo byari kuba bitwaye mvayo njya mu rugo ariko mama papa makondisi yo nanone turajya usenga icyumweru kimwe ikindi wigwe mu rugo tangije numva birangoye ariko kuko nari namenye gusenga nkaguma ninginga Imana ngo izambohore imaro icuwa mugozi wo kuntegeka kwigwa ku rugo ariko nyuma data wa twese aza kuwuca anyemerera kujya nsenga nkajya nsenga ariko uko nagiye nsenga niko data wa twese yagiye anduhura umutima ndagira ngo rero nkubwire ijambo wowe unkurikiye namwe mwese Imana yampaye ijambo rimfasha mu buzima bwanjye kuva muri icyo gihe riri muri Yeremiya igice cya mbere uhera ku murongo wa kane ugeze ku wa karindwi some mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya igice cyawe cya mbere kuva ku murongo wa kane haravuga ngo no ku ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti nakumenya intara kuno bamudaya nyoko kandi nakwejeje utaravuka ngo ushyireho ku muhanuzi wanura amahanga nuko ndavuga nti nyamuneka nyagasani Yehova dore sinzi kuvuga ndi umwana ariko Uwiteka arambwira ati wivuga uti ndi umwana kuko abo nzagutumaho bose uzabasanga kandi icyo nzagutegeka cyose nicyo uzavuga ntugatinye kuko ndi kumwe nawe kugira ngo nkurokore niko Uwiteka avuga nkomeze ku icyenda Uwiteka ahera ko arambura ukuboko kwe ankora ku munwa maze Uwiteka arambwira ati nshyize amagambo yanjye mu kanwa kawe dore ngo ushyiriye hejuru amahanga n'ibihugu by'abami kurandura no gusenya kurimbura no kubika kubaka no gutera imbuto Imana iguhe umugisha amen iryo jambo ryaramfashije
yarapfashije ntaramenya Yesu numvaga Imana itanzi nshingiye ku mibabaro nahuye nayo ariko mpuye na Yesu ampeje jambo ngo nakumenye ntarakurema mu nda ya nyoko nakwejeje utaravuka mita numva ko Yesu anzi nawe nkurikiye nawe unyumva Yesu arakuza birashoboka yuko waba ufite umubabaro mwinshi birashoboka yuko waba ufite agahinda kenshi ariko Yesu yatumenye atarature Imana y'amahoro itugirire neza nakumenye ntarakurema mu nda ya nyoko nakwejeje utaravuka Imana yarituzi yariza amazina yacu yarizi ko tuzabaho yarizi ko tuzaremwa iryo jambo ryaramfashije mu rugendo rwanjye iryo jambo ryaranyubatse ntekereza ubujye Imana yamenye itarandema narinzi kwitanzi ariko data wa twese ahimbazwe yuko atuzi mu mibabaro yacu naho abantu baba baradutesheje agaciro bakaduheza inyuma ariko Yesu adukura yakadushyira ahagaragara iryo jambo ryaramfashije nyine Yeremiya Imana imuhamagara yaravuze ngo ntabwo azi kuvuga nanjye numvaga ntazashobora kujya mu bantu ngo mvuge nabonaga abantu nkumva ndabatinye nahura nawe nkumva nawe ubwawe ndagutinye nkumva nge ntari umuntu ariko Uwiteka Imana mpamagaye arambwira ngo shyize amagambo yanjye mu kanwa kawe Imana ishimwe yashyize amagambo yayo mu kanwa kanjye ngira ngo mbone uko tuganira undi numvaga ntashoboye kuvuga nahoraga nigunze ndi umuntu ucecetse uri aho hantu ariko data wa twese amaze gushyira amagambo ye mu kanwa kanjye nshobora kuvuga Imana nishimye kandi Imana yo mu ijuru yatwejeje tutaravuka yego yigeze yabwira Mose ngo ni njyewe utera uburagi ni ngitera upfamatwi ni ngitera utera kandi nanjye ubikiza gose nanjye muri ibyo ngibyo biri mu byo yankijije Imana ihabwe icyubahiro imiryo jambo numva riranyubatse rimbere y'ibiryo bintunga mu rugendo muri iyi nzira y'umusaraba rimbeshaho giye mpamagawe najyaga mu masengesho nayavamo bakanyima ibiryo nkongera nkajya mu yandi nyine nawe navuye mu yitatu nkasubira mu yitatu kuki bakwimaga ibiryo nago bashakaga ko ndya nyine baravuga ngo ibyo byacu va niba nari intetse barambwiraga ngo haguru kugende nago dushaka kujya ibyo byacu nta bunyindi komanteri n'ibisobanuro kuko nabonaga byazamo n'izindi nkona haguruka mu mahoro nkigendera ntabwo menye impamvu zabyo n'abandi bana se bose barabangaga nabona niko nabibonaga nakwanga n'umutima mubi w'ababyeyi bari basanga w'ababyeyi bari basanga ariko we byageraho nuko kuba naravutse gutyo noneho bikaba igikomere kindi nakwanga papa yashaka kuvuga ati nta mwana uri buryo uyu munsi ya kinga akavuga ati ndavuze ngo hatagira urara mu rugo twese tukagenda mukajya hehe tukajya kurara mu misozi kinga mu bihuru wowe ukajya hehe kwabandi babashije kugenda ego kumana wundi yabaga kubise mama ya mubura gafata nkanje kingwa nawe undi mukuru nakubwiye akagukubita kugikuta akagutura umujinya wa mama kinga kakurenza urugo nkuko hafata ibuye ukari jugunya ntubura gwana nawe esko papa akagufata akakurenza ego cyarabaye yaragufashe rimwe njewe nahuye n'imibabaro igenda isaguka kuri bakuru banjye niko nabivuga nabwo yabaye myinshi cyane ariko uwo mukuru ufite ubumuga we byabayeho cyane bakajya baterura karenze urugo yego kinga akamukubita ku gikuta ijisho rikarasiramo amaraso nafite ubuhamya nawe yego ntwangu ubuwe mvuge ngo iki mvuge asaziye mu buriri kwa ntabwo abasha kugera kuri toilette ntabwo yajyayo ntabwo ibintu byose ntabwo yashobora ntabwo ngo uyu muri kumwe uri muzima rero njyewe wenda arambwira ngo nzanire igikombe nkagenda nkakiza niyo nagwa njyewe kwa kundi mba ndahaguruka nkakimegezaho
ariko we ntiyashobora kuki iyo mwicaye mu kaganda ko wari mukuru akubaka ibyo bintu bituruka mu byukuri ese ni kuko hari indwara zo kutakomera kwa magufwa zibaho mu miryango bisanzwe ariko gabyo ibyo nibyo birete karande ubundi ibyo nibyo birete karande izi ndwara zose abantu bavuga ngo ne hereditaire izi ndwara ziva ku babyeyi zijya ku bana na makarande birana abadaimon nibyo bibaho rero nibyo bibaho hari abantu nyine abaganga badukurikiye babyihanganire bigisha hereditaire ko hari indwara ziva ku babyeyi zijya ku bana ariko ibyo muri Kristo Yesu nabyo arabica arabica kuko nyine nabazimu n'urekano rw'abadayimoni mu muryango umugabo wo kubihamya bakuru banje bageze mu gihe cyo gusoza kubyara ariko nta numwe kubera gusenga nta numwe ufite wabyaye umwana ufite ikibazo ariko mu bandi badakijijwe mu miryango barabafite hariho n'abandi dufite bakiri batoya bavutse gutyo ari babiri bakurikirana ni ukuvuga ngo uyu ni umudayimoni wo mu muryango rero ukurikirana nka karande abana banyu bose niko tubibona ariko bakuru banjye bo bageze abakijijwe bose abana babo ni bazima bose bamwe bafite abana umunani abandi icyenda abandi barindwi bose nta mwana n'umwe ufite ikibazo wigeze anagira ikibazo ngo bigaragare ko agiye kukigira buri gihe nzahora mbivuga kuzageza igihe abantu bazabyumvira nibashaka bazabyihorere cyangwa nimpfa igihe cyanjye zakirangiye njyewe yego Umwe mutse mwakumvira ugenda ndusoje nkagenda nkatanjya kuruka ariko mana we naba nduhutse ngiye mwijuru nkajya kwicara na Yesu. Ubundi nkategereza ko impande zavuga cyangwa impande akavuga uyu munsi nkagenda kubera ko abantu baruhijwe n'ibintu batazi cyane. Abantu baribeshya amadini akababeshya ngo murakijijwe ariko ugakizwa ukaba umunyedini mwiza ariko utari umwana w'Imana cyane. Idini nunapfa rizakubeshya kugiye mu ijuru baguherekeza kuririmbe twa turimbo twiza twishime niko bimeze umugeni atashye kandi adatashye umuntu wese ugifatwa n'amakarande ni ikimenyetso cyo kudakijijwe rwose najye niko mbibona niba habaho imiryango igiye karande niwe wacira ugira nanjye ndabibona yego ariko kunye zitamfata ntabwo zagufata kubera hari igihe nange zakabaye zaramfasha yego ariko Kristo amfata mbere yazo Imana ishimwe iyo abaga abantu babyumvaga bakadukundira abantu bagakizwa bakava yaba bari bakijijwe ngwino diabete ni iwacu mu muryango nta muntu yewe sawa nabazimu mwabyita mwajya muri laboratoire diabete kabyina kugira ngo kereka kariyo ariko naba daimon simvuze ko abarokore batarwara barwara ariko ntibajye barwara indwara z'abadayimoni oya iba abantu bako hari igihe umuntu yize nk'umubwira ahita ambwira ngo none se ngo ko Yobu yazirwaye hanyuma se Yobu zari karande ese nuhe mwana we wongeye kuzigwa hanyuma umunsi Imana ikubwire no jambo dusoma igihe muri Yeremiya nibwo umutima wawe wakeye narakeye numva agahinda narifite n'uburemere bwako numva biragabanyutse ari ukuntu Imana iguha ijambo ukumva ari gutuye nk'umutwaro wari ugutsikamiye ufite uburemere iri jambo rero ryambereye nk'ibiryo rimbera nk'impamba mu rugendo ariko ubanza warashonje kuko ibintu byose uri kuvugura muzanamo n'ibiryo ibyo bihita binyumvisha ko byanze byemeye ashobora ko harimo n'akabazo k'ibiryo nyine ese sinakubwiye ngo navaga mu masengesho nkajya mu yandi nyine hari amasengesho wateguye gusenga hari n'ayandi utateguye none ariko nibuze se byararangiye cyangwa n'uyu munsi niko bikira nyuma si ko bimeze nshobora gusenga nase nkataha nta kintu kiri mu rugo ariko nahamagara nk'umuntu akanyakira kanekira agatasi k'igikoma nywa kamwe ntago nakongeraho akandi kubera ntago nabishobora mpita numva amazi kubera ko uvuye mu masengesho se oya niyo naba nayarimo ntago narenza agatasi k'igikoma mu buzima bwawe bwa buri munsi ego pe icyayi se n'icyayi kiri ubwo nahereye mu gitondo sinjye ukakima nk'ubu saa kumi n'imwe nakamara agatasi ariko sinanywa kandi ibiryo se ibiryo njya bikeye bingana gute kuvuga ngo none se urwara no mu nda njyewe nyine kumara igihe wenda hari ntabona ibiryo hari umubiri wageze aho urivumbura sinzi uko nabivuga
niyo mbonye ibiryo byinshi mitamaga narabirye noneho ntuze kuzana mu brage turi imbere y'Imana ego nago anahurira ibiryo byinshi ngo mbishobore nuko ngo mu gitondo ntago wanywa icyayi ngo saa sita urye nimugoroba nabwo uze kurya kandi baguhe n'icyayi urenzeho narwara warwara iki Nabona nibona umuntu yaramenye iye kurya nimugoroba akazongera kurya nimugoroba umuhereye mu gitondo umuhaye igikoma ataki icyayo atakinywaga umuhaye ibiryo saa sita atabiryaga ku mugoroba urongera umugaburira agwara niba mbiriye saa kumi ndabirarira ni ukuvuga ngo kuva mu bwana bwawe umenyere kubaho urya rimwe ku munsi gusa ubwo nanone kiretse ntariye ibiryo byinshi njyewe ubwanjye nkahita ntekereza uburyo ndabigera kugira ngo ku mugoroba nongere ndye naho ngaburiye ibiryo byinshi saa sita byagera ku mugoroba ibiryo byinshi kuri wowe bingana gute ntabwo ndabona uko mbipima kuko ntabihari ngo duhite tubipima amagana mama sharuma azane nk'ibyo ku isahani noneho wowe uradupimira kuki ego no ibi hari ibiryo wenda isani bayuze nyine isanzwe abantu barya bakamara wowe ntabwo ushaka kubimara ntabwo nabimara ubwo niba mbimaze ntabwo urampa icyayi ntabwo ntiyabona aho kijya niyo mpamvu ubona ufite umuntu ahaguye muze ariko hazavamo hazavamo n'ikizi kandi numva nyine n'ibiryo ubibonye utabirya bizatangira gake mbona uko ndajya ndya mu cyayi mu gitondo mbona uko ndajya njya nka saa sita dukeya bigende biza mu myaka irenga 33 wambwiye ufite ntabwo urarya kabiri cyangwa gatatu ku munsi igihe navuga ngo biba bibayeho biba bimbangamiye nyine nshobora kuza kubera wateguye kungaburira ngakubyanga ariko nkaba nzi ko birambangamira bikakubangamira guteze nyine nariye kenshi niba nagusuye wenda ubyuka unywa icyayi ubwo bitumye niba ntakinywaga ndakinywa yego niba urya saa sita sinajyaga wenda ngiye kurya bivuga ngo bingiraho ingaruka nta n'ikintu nakora nshobora no guhaguruka bikananira ariko si harya ubwo nawe uba mu Rwanda mba mu Rwanda kandi ni naho Yesu azahindurira amateka yanjye none se uyu munsi uboreye kangahe uyu munsi hari umuturage wabyutse nzanira ibiryo mbona bitewe n'urukundo yabyutse aza kundebana mbona narabyanga ndangije njyaho dukeya ndangije ndaza kubera iki byasabye umuturage kujya kubikuzanira nuko yonyine abihari mu rugo biba byari bihari ariko yajeje ku nsura ahita ambwira ngo natetse utuntu twiza ngo ndikumva natuguha mikoro yawe ntijye hirya y'umunwa yego ngo ndikumva natuguha ndamubwira nta kibazo ugenda utuzana nutebuka ariko mfite urugendo aragenda aratuzana uri kumva ntabwo nari kurya ibyo mu rugo byari byaraye binaniye kurya nari naraye ntariye byananiye kubera iki byakunaniye ngiye njya kurya nkumva simbishoboye nkumva nyine muri njyewe sinshoboye kurya ya peti yo kurya ntayo mfite ndangije ndabiraza byambayeho umuntu ahita ambwira ngo washyize mu rusenda se ndamureba ntabwo nari gushaka ntabwo nashyiramo kubera ngo hari igifu ariko si bintu niyo ngo kubera ko n'inzara igifu cya nyine byarahagurutse ariko cyahagurukijwe n'amasengesho nyine narayasoje niba narahekenye ibijumba wabuze icyo kurya nabuze icyo kurya nuko rero nyine kubera yaraye iminsi itatu haviramo igifu ni ukuvuga ngo uyu munsi uri mu bantu kuzenga ntacyo bigutwara rero
gusenga nacyo bintwara kuko sinabura gatasi k'igikoma ko byabiri kose uyu hari abantu batabishobora niyo yaba umunsi umwe niyo yaba yewe rwose kuvuga ngo sinasenga nakumva ubuzima bwanjye icyo udashoboye ni ugusengera mu misozi no mu butayu nk'abandi kwera kutagenda ariko kwirirwa ubusa wicaye mu cyumba cy'amasengesho byibyora bishoboye rwose numva ari wo mwuga wanjye no kuba turi kumwe nuko nasenze nuko wasenze nuko nasenze hanyuma iki gitwenge n'uyu munezero ufite ubivanye he mu mubabaro ngana kuriya wakuriyemo kuko impamvu mvuga ko bajije ugeze imyaka 36 yego nta mugabo ufite nawe nta n'umwana nawe asubira biteganyara urabona ntakiri muto ntabwo wihebye na gake siko yesa mfite umugabo mwiza urabeye rwose nese nyine uri seriyeze ntabwo uri kumbeshya wiringiye kuzabona n'umugabo uri kubona ku maso yanjye harimo kubeshya nese uko hari abakobwa b'imyaka 26 bamaze kwiheba batangiye kujya bishyingira nako no kwishyingura ku manywa na nijoro mane baba bari redis izi gusanga umukobwa afite amafaranga n'ibizu n'ibiki ariko ngo ku myaka 33 ni ingahe akavuga ati karabaye baranzinze byagenze gute harimo ariruka mu bapfumu n'abapfumu bo mu nsengero dore ko naho tubafite benshi mane bagaruze kwizera baba batakaje ibyiringiro iyi mana yampagurukije ahantu ntabwo kirawe guhaguruka none se nari kubishobora kugira ngo nari kugera muri Kigali yo ntabwo nari kuhagera ariko ngo imodoka yari kwije na modoka yanyica nzi niyo nambukiranije umuhanda nta modoka irangiraho ngo mboneke ingonzi kubera kuyigendamo ngo wageze Nyabugogo banza ku nyine naje kubera kuza mu modoka n'ukuntu ibiri gutetema inkene mu mihanda gera mu Nyabugogo bisaba ko manza kuruhuka kugira ngo iserere ishire no kuba wicaye umwanya munini no kuba nicaye umwanya munini ariko ko ni modoka igenda nkumva umugongo uri mutetema nkumva wahungabanye yego kuzumva mu byukuri ushobora kugenda niki ni gare na moto ni modoka niki na moto ariko ikagenda gake yagira mu mekuko igeze mu mekuko iga kubitamo nkuko yagutwara umuntu wari we wese nshobora gusigarana ikibazo nyine aba ntakibwira umumotari ariko mba numva hari ukuntu bigenze wari waheka umwana n'imwe e umwana mu mugongo jewe ndaheka ariko ubwo nguye nguye nago mpfukamye na ariko nago namubwira naheka kubira iki muri Kristo Yesu wagize ibyishimo byaturutse kujya ku mwuka wera nabwo ngo namurugira umwuka wera ugira agahinda ze yewe mba numva yamushyize ku ruhande mba numva umwuka wera amara agahinda n'umubabaro rwose pe numva ari we wa mbere umufasha amara umubabaro nari mfite hamwe n'ijambo nagiye nsoma muri bibiliya ryagiye rinduhura kuki uzi ko wenda nari nzi ko waruhuwe no kubona ibiryo n'imyenda myiza aya n'ubu nambara ari uko Yesu anyambitse aho uzaba mugana ubwo mu buzima usanga ukora iki ntakora iki se ko ntakubura ngo nkukuburire ngo urampa akazi urabeye no koza amasahani nyoze nshobora kuyoza nkayagwamo akameneka nugase waba warayaguriye iki nuhangwa akazi kawe no kugushakira ikirago no kwicara no gukaraba bwanjye no kuba nakwikarabya ndikarabya ariko binzaba kubitekereza nkahera nka mu gitondo ntekereza ngo ndabyuka nkabwira Yesu ngo ampe imbaraga zo gushobora kwikarabya nshobora gukaraba narangiza gukaraba naba mpaguruka nkahita ngwa muri dushe nibize se ubwo nka za dushe ziba zifite amazi amanuka hejuru ubwo wabishobora cyako za wenda bapfunguriye duke ni bapfunguriye byinshi numva byanyinca ntagura karabaho na rimwe yamaze amanuka hejuru nigeze sindano nagiye nyafunguye mita nyafunga byari bije ari byinshi numva bimaze umwuka bimaze imbaraga naho ubwo gusanzwe gukaraba mu ibase n'ubuhamya
gukaraba mwibase nubuhamya bundi ariko nabwo ndabigerageza erega nabayeho banyima n'amazi bakambwira ngo ngiye kuvoma mikoro yawe agiye kure ariko nuburyo akaboko kawe uburyo uziko nk'ibyo bintu uburyo uhinamo akaboko gafasha mikoro nge ntago nabishobora akwanza nge harimo nubugorogoro ariko ne uko ukunyifashe ndikumva bimfashije no kubukubako kuri hano hoya yego nze nkwereka ikibazo mfite urabona uburyo hano aha uhahina uku kano kano kamera gutya ntago nge nabishobora nyine nuko amagufwa yawe akomeye kuki rekura mikoro hano ufata imukana kaboko turebe ntizuka kaboko cyamaye ayiwe cyabanza nge n'ikigorogoro kuki ugakora inyuguti meze nka time gororotse eh mikoro y'Imana iratangaje ubwo gutya ntabwo uvunika ntabwo nyine wumva akaboko kavunitse umva ahubwo gufata gutya mikoro ari byo binyoroheye ibyo biri kumfasha kurusha uko nayifata gutya gutya naro ariko gutya nyine akaboko kamwe ntabwo kayifata kamwe gutya nagera aho nkaruha warizuka kagonda kakamera gutya umwuka wera kumara gahinda gute nyine narasenze mbwira Yesu ngo amumufasha numvaga nampa umufasha ari we mwuka wera azamfasha mu buzima naba naravukiyemo akamfasha kubana nabo babyeyi bameze gutyo numvaga umwuka wera ari uzabinshoboza yego timwe ndasenga uyu mwuka wera araza imana yarakoze kumuma imana ishimwe aje nahise mbona ababyeyi banjye ari beza igope bahise bahinduka se nago bahindutse ahubwo mwuka wera wowe yaraguhinduye yaraminduye amaramo wa muntu w'agahinda umubabaro wo kumva ko ababyeyi banjye ari babi mwuka wera yamunkuyemo kandi koko ni babi ariko umwuka wera aguhundi buzima butabona bya bibi butabona bya bibi bankorera atari uko byavuyeho na mama ntabwo ubuzima uko yamfataga mbere ntabwo yahindutse nubunika mfata ahubwo wanze uyu munsi byakaba byiyongera nyina mutatu n'ingahe avuga ati ubu ngubu wenda ashobora kunyubaha kubera ko Yesu yangejeje i Kigali kavuga ati umukobwa wanjye yagiye n'ahantu ntasi asigaye i Kigali yego ariko ntabwo ashobora kuvuga ngo aranyemera kubera ko hari icyo ndamufasha hari icyahindutse muri ubwo buzima mwuka wera anjemo numva akoze ikintu cyitwa impinduka muri jyewe mpita numva nkunze ababyeyi banjye numva ni beza numva nta wundi mubyeyi wabaruta numva mpaye gushobora kubana nabo nubwo nari mu buzima bwo gusenga nkaburara nkongezwa andi masengesho yuko nabuze ibyongera ko nabaga nsoje nk'uyu munsi na twaba turayasoza nka nimugoroba nkaza nkabona ibiryo mu nkono nagaruka nkabibura se ko nari nzi ko ndabyuka njya bigenze gute nkasanga amasafuriya arera nkiyakira nkabikomeza ariko mwuka wera kama kwihangana nkabona atari bari satani uhiga ubugingo bwanjye vuga ni Yesu uzashoboze kugeza ku iherezo ntabwo byoroshye iyo njya kumenya ko ugenda gutyo aricyo kibazo ufite numvaga nyine kuba ugenda mu mbago hari ubumuga busanzwe ariko nta kibazo ugira yego no kujya mu modoka birangora bisaba kugira ngo umuntu aturuke inyuma anterure amfate gutya mu mbavu amaguru abona ubuzamuka ntabwo byakunda bisanzwe no kujya kuri moto se ntabwo wabibonye binsaba kugira ngo nterure aka kaguru mbanze nkazamure nkurize moto ntabwo kwakunda uyizamukaho njye nabishobora nta n'ibiro byinshi ufite
none se ndikukubwira ko nta rugingo na rumwe rwakunganira urundi ngo rurutere imbaraga byibura rubishobore. Imana irahambaye kandi mukaba muri inshuti nta kibazo mufitanye rwose pe. Ibibazo byose bibazaga ku mana byarashize kuko wajya kumva wenda ari nk'ingome yaraguye mukiye kubera ukuntu yakuhaye ariho ijambo nanone Yesu yampaye ruri mu butumwa bwiza ko bwanditswe na Yohana ibice 9 umurongo waho wa 4. Butumwa bwiza ko bwanditswe na Yohana ibice 9 era wenda ku murongo wa mbere ugeze kwa 4 nacyo bitwaye. Yesu akiza wavutse ari impumyi. Akigenda abona umwana wavutse ari impumyi, abona umuntu wavutse ari impumyi, abigishwa baramubaza bati mwigisha ninde wakoze icyaha, n'uyu cyangwa n'ababyeyi be ko yavutse ari impumyi? Yesu arabasubiza ati uyu nta cyaha yakoze cyangwa ababyeyi be, ahubwo ni ukugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri we. Nkwiriye gukora imirimo y'uwantumye hakiri ku manywa ugiye kwira, n'igihe umuntu atabasha gukora nkiri mu isi ndi umucyo w'isi. Urakoze. Amen. Iri jambo ryaramfashije ku bibazo nibazaga ku Mana. Yesu yari ari kugendana n'abigishwa be ngo ahuye nabo ngo bahura n'umuntu wavutse ari impumyi. Ngo abigishwa babaza Yesu ngo mwigisha uyu ni wa wakoze icyaha cyangwa n'ababyeyi be? Yesu ngo asubiza abigishwa ngo ari uyu nta cyaha yakoze cyangwa ababyeyi be, ahubwo byabereye kugira ngo imirimo y'Imana yerekanigwe muri iki. Aravuga ngo nkwiriye gukora imirimo y'uwantumye hakiri ku manywa. Iri jambo ryaramfashije havuze niki cyatumye mugana, niki cyatumye mvuka mugaye, kubera iki byagenze gutya? Ariko somye iri jambo numva riranyomoye, vuga nti nanjye ko Imana yandemye nkwiriye gukora umurimo w'uwantumye hakiri ku manywa, nkora umurimo w'uwandemye, nitwaje ngo ndamugaye, nitwaje ngo mfite ikibazo kimeze gute? Nkavuga inti ni ngombwa ko mvugira Imana ngo kuko hari igihe bwira umuntu ntashobore gukora. Yeah. Kandi buri wese agira ubwire bwe. Yeah. Buri wese ubwire bwamugiraho, ariko mu gihe ubona butarira kora umurimo w'uwagutumye hakiri ku manywa. Ubu mu Rwanda turi ku manywa burimo burira, naho buri gucya, naho bwije cyane. Yego. Ubu abantu bo muri Aziya, nko muri za Korea, mu Bushinwa, bashobora kuba bari mu kujya ku wundi munsi twe tutarajyaho. Yego. Kuko bo bari imbere yacu hafi umunsi, banatutanga kugira mu mwaka. Yego. Ariko muri za Amerika na Canada burimo buracya ahubwo. Nagushaka kuvuga ubwire tugiye kujyamo. Yego. Kuko ushobora guhura n'intambara n'ibigeragezo bikakubera ubwire. Ko nkuko isi nyine abantu tutari ku masaha amwe. Yego. N'umuntu wese agira umunsi we mubi. Yego. Agira ubwire bwe, agira n'amanywa ye. Gose. Ariko umuntu akwiye kwibuka ko ijambo ry'Imana rivuga mu itangira wangu tukiri mu isi. Isi kiriho, nako niko bibirivuga, isi kiriho. Yego. Ijoro n'amanywa bizajya bisimburana. Yego. Niba ubona bwije humura hari igihe buzacya. Buzacya. Kandi kubona bukeye ufite umucyo kugira ngo umurikire n'abandi. Yego. Ntabwo rero umucyo wawe ukwiriye kuba wo kugundirwa. Yego. Niba ufite wa mutima muri Kristo Yesu. Hanyuma wenda mbere yuko dusoza, mu murimo w'Imana ukora iki? Mu murimo w'Imana ndaririmba. Muri korari? Ndaririmba ariko hari igihe ndirimba bikananira. Numuri kumara. Kigo bakora ritime bakamerika. Uburimbyi. Ego. Nese guhagarara ute muri korari mu gihe cya repetition? Ndahagarara nyine nakora indirimbamo barabizi, ndahagarara iyo barepesi indirimbo nyinshi mpita nduha umugongo nkajya kwicara. Banze muri cya cyiciro cy'abaririmbyi baba basengera korari nakumvishe kuko nanjye nicyo nari nshinzwe muri korari. Korari igeramo abantu b'igiciro byinshi, hari abari bajyamo kugira ngo batange amafaranga, hari abajyamo kugira ngo baririmbe. Nabajyamo kwa ngo bayisengere. Gose. Wasanga uri muri icyo kiciro. Ndikumva ndimo kugira ngo nyisengere. Kuko hari nyine none se kudashoboye kuririmba nkanjye. Kandi nshya nkabirwanira.
biraryo sinasibaga repetition sinasibaga amasengesho ariko nyina ajya kundirimba kampagarika inyuma mu basasa yego ariko niho nari mwiriye ariko rero nabyo nibyo umumaro hari icyo ubumaze yego umuntu wese afite umumaro we ubu noneho niba uko atubwiye mama wawe niko akigufatana uyu munsi rwose pe mbona nta cyahindutse kuko nabone yahindutse nyine cyagahindutse kuko mbona nibyo yankoresha gakera nubarabinkoresha ntatinya ngo ndafite imyaka runaka uvuga ati byuko ujya gukora ibi bigenze gutya nubu yabyutsa mbwira ngo mama faranga ajya gutenguza imikinga nariko mama uyo kureheza nuri kuba napfite amafaranga nyine ntabwo nzi uko umutima wumeze yakaba yavuga ati Fabi yabiye kinga yaburaye ariko ntabye yitayeho ngo nimuhe amafaranga ajye gutenguza imikingo yihingire ubwo no kurima gutenguza imikingo eh hari ukuntu batengura umukingo kugira ngo babone bahinge neza nago wabimenye ariko wanyi koko ni no misozi miremire eh ni mu misozi miremire habamo n'imikingo miremire cyane iwacu rero hacu aho sabaga terereye gutya eh kubaka nuko guha ugahita uzamurizo ntabyo kujya ku saka ikibanza haraba ariko koko zabyumva nuko hameze niko hameze ni mu mikingo nuwa ngo wabona nta kibazo ufite ari byo wigira nakobiz ariko yabikora ari giye kigera bikanzana bikanzaniramo mubabara ngumva birambabaje ngine kuki namari imyaka mama tarabona imbaraga nkezanje kuko ari giye mba ndi no mu mbuga akabona ndaguye akabona nyine akabona ku kibazo kibaye ari nkayibaza kuko yuguye akureba abiyenze arumwe ngo none se ke yabiko ni yashora nakomagurutsa n'umukecuru ariko rero sinzi wigeze avuga ngo ntukagishe abakuze bose inama kuko ninjiji zirakura ariko n'abagome barakura barakora cyane yego barakura kandi ugasanga umugome arabukura nyine hanaburetse wacya nibaza umuntu wabaye umugome akiri muto akarinda bukurana ntanubwo bumuremerera ngo yumve bwarahindutse umutwaro duhindugwa n'ijambo ry'Imana tugahindugwa n'umwuka wera eh arabo mbona badapfa guhinduka eh umugongo wananiwe no mpamvu umeze gutyo ego ayiwe bizi kutabimbwiye nene se wakora iki naguta tuduhagarika ikigano nese ngureka tujyagarike none se nacyo bitwaye ayiwe bayi iki Ese ugushaka kuryama amasaha menshi? Yeah. Na iyo ndyamye biterwa naho ndyamye n'ukuntu ndyama nkababara nkayihindukiza bumwe hari igihe binananira kwihindukiza ubuzima bwanjye buri mu maboko y'Imana sinakwifurira ngo bikunde no gukaraba nyine hari igihe binanira wenda Imana yanzanira umuntu akankarabye ngo na gutyo ese nakora iki igihe biba byanani akusuba ibintu wa mugani natanye avuga nti hari ibintu bikoko kajya ngo uri kurota wasanga nanye ndi kurota nese kunyuma mbona nta kibazo ufite nubyita inzozi ese ko niteye gutya uri kumva nta kibazo ufite ariko wenda narushye umugongo uyu ariko no mu maso inyuma nabo mugufite bugaragara nta numuntu wakwemera ko ufite ubumuganga byemera nyine reka nkubwire igituma batabyemera twatangiye tuvuga ngo ingingo zose ziri mu mwanya wazo sibyo nta gufuka riri mu mwanya utari uwaryo sinahetamye akaboko ngo bavuge ngo nakaboko sinakaguru ahubwo ingingo zose ziri mu mwanya waryo ikibura ni kimwe na magufuka yoroshye ari nacyo gituma mburi mbaraga nkabandi kunama nkabandi gufata gutya mikoro ni impamvu z'uko amagufwa yoroshye ubu nazamura n'akaguru nkagakikira hano kubera ko nsingire n'ikibazo ngiki akaguru kawe kakazamuka hejuru amaguru yanjye nshobora gukora ikiganiro yose ari hejuru nicaye mu ntebe ngurye kandi nkakiragiza nari kubabara
kuba nicaye gutya nyine nana yashyize hasi nk'ubu bimaze nk'amasaha abiri amaguru atangira kubyimba. None se amaguru washyira ku ntebe gute? Ese wagira ngo nyashyireho? Urumva mbibonye nta wiki. Ego bikore turebe. Mana ni nziza ariko reka tuyikunde. Mushobora kuba mwambonye nkora ikiganiro nishimye. Nukubera ko iyo iyo nabyutse nishimye mba numva ari we munsi mukuru wanjye wo kubaho ntari kubabara numva ndi kubabara uko ndi kuruha nkunama mba numva ari ibisanzwe ni nkuko nawe waruhukicara ese amaguru yazingira ku ntebe gute eh amaguru urayizingira ku ntebe gute yazingiraho gucya hari ubwo nje ndabishobora ra rabishobora nakandi ubwo gutyo nibwo wumva wicaye neza nibwo ndi kumva nicaye neza amazi ariko njye naranogoramye bamugane akamugoranye mu ntebe yajyamo gutyo oya reka ne kubikinisha nago abishobora anda magufwa yawe akomeye nakare kose twakabye twagukoresha ikiganiro meze gutyo nacyo byabitwaye ariko nanone ni ngombwa uburyo bwose badukurikirana ubone impamvu zo kwicara gutya nuko amagufwa yanjye yoroshye umuntu uwo ari we wese niyo yaba ari muto yangana nanjye gukora gutya amaguru byaba gake yababishobora baba gake kiretse abakoze za siporo nyinshi zabyo no ngo uri no wa muntu ushaka kwizinga mu burira abantu akajya ngo nuha eh abenshi baraza bakancaka bakambura bazi ko narimo twabonaga wenda ari amashuka arimo ngo nago twabonaga uhari muvandimwe dukurikije ntabwo nzi niba wumvishe impamvu y'ibyishimo by'uyu mukobwa nuko afite umukabera ntabwo ibibazo byavuyeho oya ahubwo biriyongera buri munsi cyane nzira y'umusara birushaho gufundana birushaho gukakara ni ikihe kintu kikugora cyane muri ubu buzima bwa buri munsi ikintu kingora cyane kwibonera ibintu ndya mba numva kingoye kubona icyo kurya guti nshobora kwifuza ikintu nk'ubu kuri Noheli kuri noheli yeje bonde nubona ndi gutambutse kuri noheli niriwe ndi kubwira Yesu ni nk'ubu kamifumana ni nkashigisha igikoma ni naba wabumaye noheli ni wangu n'umu usanzwe wikundira agakoma banumva ariko keza kurusha mukaru kuko mukaru mba numva ngiraho ingaruka kuki utasabaga ibiryo ugasaba igikoma uzi nicyo numvaga ashaka niba ngo ushaka kujya winywera igikoma gusaba ubuzima bwawe ugakomeza kuruta uko baguha ibiryo nyine wenda nkabona n'ibiryo bikeya ariko nkinywera n'agakoma cyatumye nyisaba numvaga nyishaka numvaga ariyo Noheli ndi kugusaba Imana ntusabe kanyama ku munsi mukuru barambwiraga abandi ngo twari inyama ni Yesu yakoze nge numvaga nshaka igikoma no kurya inyama kuri wowe ni umunsi mukuru numva egoko ni umunsi mukuru nyine ntuhanga wanyu ntabwo mupfa kuziteka rero koko ntago zipfa kuboneka nanditse uko zidahari ubwo ubushobozi bwo kuzigura unyine iwanyu mu rugo iwacu mu rugo ntago dupfa kuzibona inde suzigura niwe ngo ukarya wagiye nko mwivuga butumwa ego ko Yesu yanembereje yanserukanye nko kukozi amenye Yesu ni buze ni mazima ku buryo wabasha kuguna n'akagufwa ewe amenye yanjye ni mazima ndashimira Yesu ko yamaye amenye mazima yarabishobora nsibye ko ntazijya kabiri nyine mita nduha imisaya ubwo nta no guhekenya shikarete wapi shikarete ndayihekenye ubuzima bwawe buratangaje yego ariko ni hashimwe Kristo utangaje kuruta byose rwose
ntekereza ko uyu munsi udafite Yesu ubanze bwo no kwishimagura ntagomba nzukomeze ntagomba mboni iyo mbitekereje kuba ntafite Yesu ntabwo mboni sura yanjye simboni shusho yanjye yo kuba ntafite Yesu ko yabimeze gusa Yesu ashimwe waje akanduhura nanjye akanduhura kanura umutwaro nagira ngo ngwakanya unasengera abantu bose barushye hari abantu baruhijwe n'uburwayi nabo bashobora kwamaze igihe kinini cyane mu buzima bwabo batava ku buriri kandi bababara yego ariko iyo ndwara kubabara amagufwa sinifuza ku experiencing ariko numvisha kuba yihariye yego kuko igufwa nyine niba ari kurya ntaho ritari yego igufwa kandi tabanza rano kukurikana kana ku gutwi ko haza bivuze ngo hajemo n'ibinyase okay iyo hageze nk'igihe cy'umugoroba binsaba kwifubika cyane yo ndahantu hanze nyine intoki zigenda zigagara ukuntu ngaho senga tujye mu nzu ubinaha ntoya senga njye kugushakira ikintu wifubika aya nta kibazo data wa twese aradufasha ndagira ngo manze mbwire abantu baba barushye bafite ibibazo bafite agahinda hari ibibaremerera Yesu ni karuhura ndagira ngo mbatangarize yuko Yesu aruhura imitima Yesu amara agahinda Yesu atanga amahoro kandi birashoboka yuko aba warahuye n'itotezwa n'ihohoterwa by'uburyo butandukanye byo kuvuza ku burenganzira ku bw'ubuzima waba urimo ariko ibyo nabyo Yesu arabyomora agatanga umunezero nta handi nkuru uyu munezero usibye kuri Yesu ndamushimiye reka rero dusenga Imana aho waba uri hose uko waba umeze kose ufata ahantu babara ufata ahantu ugwaye ibibazo waba ufite byose ubyerekezeho umutima dusenge data wa twese arabishoboye turagushimye Yesu tugushimiye imbabazi zawe nyinshi tugushimiye urukundo rwawe rwishi ni wowe uwiteka Imana nyiringabo uruhura abarushye ukomora ibikomere ukavura abana imvune mu izina rya Yesu ugatanga amahoro umuntu akishima ugatanga amahoro umuntu akagira umunezero izina ryawe rishimwe nyakubahwa Imana ndakwinginze cyane ngo uyu mwanya wa none aho buri wese ari mu bihugu bitandukanye mu gihugu cy'u Rwanda baba bararwaye turabasengeye kugira ngo ukizize indwara mana hari ibyo wagiye unkiza hari ibyo wagiye umpusha uwiteka Imana ubu nshobora guhagarara bikemera nshobora gutambuka bigakunda nta handi mbikura usibye kuri wowe Yesu n'aba bantu bawe bari kubagenzereza bari kubakorera uwiteka Imana babona amahoro yo mu mutima ubaho ubuzima abo bwiriyeho ubahe umucyo ubamurikire mu izina rya Yesu kandi Kristo uvura abafite imvune zo mu mutima nabonye umugabo ufite imbaraga ari ubwo mu bugingo uwiteka Imana vura abantu Imana imvune zo mu mitima vura abantu ubumugabo bwo mu mutima mana babashe kuba bazima aho buri wese aherereye uwiteka Imana aruhugwe nawe Yesu Kristo nizeye ko ababanyumva n'abazanyumva bose uwiteka Imana umva imirimo wankoreye bazaruhuka bakabona amahoro aguturutseho Yesu urakoze kuyatanga kandi urakoze ko nawe witeguye kuyabaha uwiteka Imana urakoze mu byo ugambiriye gukora ntabwo ari bibaho ubwo ni byiza kugira ngo ubohore abantu bawe urakoze kumvishe gusenga kwacu tubisabye twiringiye sina rya Yesu Kristo amen.